Yes, reka tubasuze cyane, tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Abari mu Rwanda cyangwa se mu mahanga, mwese turabasuje cyane. Ni Target TV, ngewe nitwa Masunzu. Turi muri gahunda yo kugenda tujya hirya no hino mu gihugu, tugenda dusura ahantu hagiye hatandukanye, tunasura abantu bagiye batandukanye. Uyu munsi hari ahantu twanyarukiye, hanyuma tuhasanga abana batangiye gushakisha amafaranga bakiri batoya. Hari uwo turi kumwe nawe muri aka kanya, ni umwana muto cyane. Ushobora kumureba ukibaza uti: "Se ni gute umwana nk'uyu nguyu atari ku ishuri? Ni gute umwana nk'uyu nguyu atangira gushakisha amafaranga afite imyaka 5?" Bikakuyobera cyane. Ni byinshi cyane tugiye kuganira nawe, atubwire uko abayeho, atubwire ikintu cyamuteye gutangira gushaka amafaranga akiri mutoya. Byose ni kuri Target TV. Biteye, petit frère? Byiza. Urakomeye? Eh. Noneho ndajya ngufasha mikoro, nta kibazo. Wowe utubwire, utuganirire. Witwa nde? Noel. Manuel, irindi? Ishimwe. Witwa Ishimwe Manuel. Akazina k'agahimbano ugira se nk'umusaza? Ndakagira. Akahe? Ni ak'akazina keza. Akazina keza. Reba hano, nta kibazo, tuganire. Akazina keza kahe? Eh? K'indege. Witwa Indege. Ishimwe Manuel Indege. Hanyuma se Manuel, ufite imyaka ingahe? 5. 5. None se mu rugo ni hehe? Hararuguru. Hararuguru hitwa ngo iki? Kwa mama wase. Kwa mama? Kwa mama wase. Ndavuga karitsiye yitwa ngo iki? Ijari. Jari. Mama yitwa nde? Mama wase Clementine. Papa wawe? Isuba. Isuba. Uracyafite ababyeyi bombi bose se? Murabana cyangwa hari ukuntu bimeze? Turabana. Papa na mama murabana, cyangwa ni kwa kundi papa ajya aza mu rugo rimwe na rimwe? Papa ntabwo aza mu rugo. None ubana na mama gusa? Ese ko wari utubeshye ngo barabana bamwe, utangiye kutubeshya? Ntabwo abatu. Eh? Eh? Mwambwira, nta kibazo. Ntabwo mubana? Eh. Uwo mubana ninde hagati ya papa na mama? Tubana n'undi mwana wacu na mama wa. Na mama wawe gusa? Mm. Papa wawe muherukana ryari? Ku cyumweru. Ku cyumweru. None akaba ari kuwa, hakaba washize iminsi ingahe? Ejo. Ejo. Noneho ageza, papa wawe ageza mu rugo rimwe na rimwe, ajya harara se? Oya, arari wiwe. Arari wiwe. Afite undi mugore? Eh. N'abandi bana? Eh. Ese Manuel, ni we mukuru mu rugo cyangwa uwase niwe mukuru? Ni njyewe mukuru. Hanyuma se ubu ngubu tugusanze ahantu urimo urashakisha amafaranga. Ibi bintu ucuruza ni biki? Ni ibyuma. Byuma. Terura nka kimwe utwereke, terura kimwe wereke bari abantu. Ibyuma nibyo ucuruza. Hanyuma se kano gafuka? Aka ngaka nako ndi gushakishamo ibyuma. Ibintu se byo gucuruza wabitangiye ryari? Nabitangiye mbitorana, ndi gusyaga, njya kugurisha. Ujya kugurisha. Uzi amafaranga ukura mu gihe wamaze ikimanwa? Ndayarira. Ayo ukuyemo yose ujya uyarira? Igihe nyasiga. Uyasiga hehe? Eh? Uyasiga hehe? Igihe nyabikira mama, nkakaza kuyamushyira. Se kuva watangira, amafaranga menshi wakoreye muri ibi bintu byo gucuruza ibyuma nangahe? Nari mfite ibyuma, mpita mbitanga, bamase 2000. 2000 byose? Ubwo se ibyuma mubikura hehe? Turabitora. Uriya wabonye bamugonze. Bamugonze yagiye gutora ibyuma? Dore yari ari kwirukanka Guma mu hano, muhanda. Bahita bamupasura akagura, baramwirukankana bamuha 2000, bamujyana kwa muganga. Ariko nawe Manwe, bambwiye ko ngo wegeze gukora impanuka uri gukubagana, ngo urahuruduka kuri etaje. Byagenze bite? Nari ndi gucunga ikigare, turi kwirukanka, mpita mfata feri, ndagwa. Uragwa, umanuka kuri etaje. Ese tuno dusebe ndi kubona, zino nkovu ndi kubona, ni ukubera wahurudutse kuri etaje? Ni mama wamennyeho igikoma. Aguhora iki? Yari agiye kugiha umwana. Akikumenaho atabizi. None se icyo gihe uhuruduka kuri etaje byagenze bite? Duhereze nyine story. Eh? Byagenze bite? Nari ndi gucunga ikigare, ndi kurya n'ibiryo, ihita ingwa. Uhita ugwa hasi, urakomereka, kujya kwa muganga. Ninde wakujyanye kwa muganga? Ambulance yanjyanyeyo. Umuntu nako ni umuntu wanjyanyeyo, aranshaka, arambura ngo ampe fanta. Ambulance yaje kukureba, hanyuma umuntu murajyana, akujyana kwa muganga. Ahita angarura. Mama wawe se yari yagiye? Yari yaje kunsura. Kugusura, yaje kugusura kwa muganga. None se mama wawe akora iki ubundi? Eh? Dukomeze twiganirire. Aracuruza. Curuza iki? Biswi na bombo. Hehe? Na shikarete. Wigeze kumbwira ko acuruza ibigori. Ntabwo abicuruza. Acuruza biswi gusa? Na bombo. Na bombo. Acururiza hehe? Eh? Acururiza? Ntabwo mpazi. Ntabwo ujya kumusura se ku kazi? Hari igihe dusanga atarimo, tugasanga hari ingufuri, tukajya kumureba tukamubona. Se izo biswi acuruzaho ntajya guhaho? Oya. Se nta gihe wegeze umucunga ku jisho ukurura akabiswi? Yaya ajyamo kuri shikarete. Gusa ubu biswi ntiwakoraho. Papa wawe se wacuruza iki? Papa nta kintu akora, aragenda gusa, ntagacuruza. None se ubu manwe, ubu ngubu turi kumwe, bwakeye, ubu ngubu umaze gukorera amafaranga angahe? Nakoreye ndesa 100, rimwe ritakara hariya hirya. Ryaguye mu mazi, irindi uracyarifite? Nta rindi mfite. Irindi warigize ute? Mwari kuritegeshamo igare, nkakagenda nkagategera tukajya mu cyerekezo. Mu cyerekezo ni he? Hano hirya iriya. Mukajya mu cyerekezo kugira ute? Gusyanga. Ni ukuvuga ngo iyo mugiye gushaka ibyuma n'ubundi muratega, mutega igare? Ye. Ubuse iyo udafite ayo gutegesha bigenda bite? Genda n'amaguru. Hari igihe iyo ntayafite ngumayo. Guma hehe? Ahangaha. Aho mu cyerekezo ukararayo? Hari igihe naho. Hakaba n'igihe urarayo. Ese uwo yarayeyo mama wawe akubwira ngo iki? Ntabwo narayeyo, kubara niwe warayeyo, ihita amusiga nditahira. Ese manwe, ubu ujya ubyuka ryari, ukava mu kazi ryari? Na nimugoroba nkagataha. Hari igihe naha atari saa 1, hari igihe nadataha, ariko nimugoroba nkagataha nonaha. Ubu ukahita witahira. None se uba wariye gute? Mama wawe ajya akubwira ati ngwino urye, cyangwa bigenda bite? Arambwira ngo tuba turi gukina, akahita ateka. Akwegeze kumbwira ko hari igihe mama wawe atajya ateka. Ubwo ujya ubigenza gute? Hari igihe ajya ateka, hari igihe atajya ateka, akajya ateka ariko. None se manwe, uzakomeza gushakisha ibyuma, uzakomeza kano kazi, cyangwa uba wumva bizagenda bite nko mu gihe uzaba umaze gukura? Ninkura nzajya nkanika ntware n'imodoka. Aha urumva ko ari hatari, umwana mutoya rwose witwa Manuel ku myaka ye 5, urumva ni ikibazo gikomeye cyane ku babyeyi kuba umwana nk'uyu nguyu yifata akabyuka mu gitondo, ababyeyi bakabona aragiye, ntibazi ngo agiye he, ntibazi ngo ari kumwe na bande, ntibazi ngo ararya iki, ntibazi ngo ese nta no kugira impungenge ko umwana imodoka zishobora kumugonga. Hano Nyabugogo haba hari ibinyabiziga byinshi n'ibindi bigiye bitandukanye. So nk'ababyeyi rero, numva ikintu twacyitaho cyane. Urumva imyaka 5, umwana utangiye gushakisha amafaranga, arayabona akayarya, ni hahandi azagenda ahuriramo n'ubundi. n'indi mico mibi igiye itandukanye. Azahura n'abandi bana bo mu muhanda bakuru bamwigishe kunywa itabi. Tekereza nawe gutangira kunywa itabi ufite imyaka 5, nubwo nta myaka n'imwe wemerewe gutangira kurinyweraho. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane. So nk'ababyeyi, icyo tuba tubakangurira ndetse n'Abanyarwanda muri rusange ni ukwita ku bana. Mugani wa ya mvugo ngo ni ugufata umwana wese nk'uwawe. Ntibamuhuye n'umwana nk'uyu nguyu ukamubaza ugiye he, urava he, kuko byasi kose urumva niba atoragura ibyuma akabigurisha, hari abantu babimugurira. Haze nawe kujya mu biciro n'umwana ufite imyaka 5 mujya kugura ibyuma, urumva ko aba ari ikibazo gikomeye cyane. So uretse rero Manuel gusa, hari abandi bana nabo twasuye, ni abakobwa bagera kuri 5 ahari, batuye mu mugano. Ni ukuvuga ngo ni ahantu hameze nko mu ishyamba baba, baraza ku manywa bagasasa ibikarito bakabiryamaho. Abo bakobwa bagera kuri 5 harimo abafite abana, batubwira ko abo bana rimwe na rimwe batanibuka na ba se. Kubera iki? Urumva niba ari abo mu muhanda banywa amatabi, bakagira gute, bagahura nyine n'abantu bakabasambanya, ariko navuga bakabatera inda n'iki, ugasanga umwana nk'uyu nguyu yaravutse, ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane. So hari ikiganiro twagiranye nabo kirambuye, batubwira uko babayeho hano hantu, ikibatunze, batubwira uko bavuye iwabo, batubwira icyo bifuza ku Banyarwanda muri rusange, kuri leta muri rusange, ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Byose mukazabikurikirana mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro hano kuri Target TV. Hanyuma hari uyu mukobwa yitwa Esperance. Uyu nguyu atubwira ko nawe yavuye iwabo, iwabo ni hariya i Nyanza. Tubwira ko nyina yakoraga umwuga w'uburaya, hanyuma aza kumubyara we n'undi musaza we, hanyuma nyina akajya ataha yasinze, akabatuka, akabatoteza, kandi ari abana be. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Umunsi umwe aza kumufata amunyaga amakayi, arangije amukingirana mu nzu amaramo icyumweru. So byose yabitubwiye, ariko kano gace mugiye kumva ni agace k'icyo kiganiro twagiranye nawe ka kabiri. Ibindi mukazabikurikira mu kiganiro cyacu cy'ubutaha hano kuri Target TV. So aka ni agace gato cyane ku byo twaganiriye, reka twumve, hanyuma mbararikira kuzakurikira ikindi kiganiro kizaba kirimo abo bakobwa baba mu mugano, batubwira uko bahageze, ko babayeho, n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye biteye ubwoba. Twe twumiye rwose turebye aho hantu barara, ngira ngo namwe murimo murabibona mu mashusho, tubona ni ibintu biteye ubwoba cyane. So reka tucyumve, hanyuma ubwo n'ubutaha, iki ni igice cya mbere, ubutaha ubwo ndabararikira kuzakurikirana icyo gice cya kabiri. Espera, ngaho gera hino tuganire neza. Hanyuma se mama wawe yarakwirukanye, papa wanyu yarabataye, we na musaza warya watubwiye ko yitwa nde? Musaza wanjye yitwa Claude. Ese ni mwebwe yabyaye gusa cyangwa hari abandi? Abandi yabyaye nyuma. Nyuma. Ni mwebwe bakuru. Hanyuma se abo mu muryango wanyu cyangwa i Nyanza ntabwo ariho mama wanyu cyangwa papa wanyu bakomoka? Niho baba. Abandi bo mu muryango bakiriho ni bande? Muzehe wanjye yapfishijwe na Hasima. Abandi ubyara papa simuzi. Abavukana na papa wawe cyangwa mama wawe? Nyine ubyara mama yapfishijwe Hasima. Ubyara papa ntago muzi. None se ubu ngubu, ubu Espera, ubu ngubu watubwiye ubuzima ubayemo bugoye, utubwira uko biba bigoye kugira ngo ubone icyo kurya, aho uba twasanze uba mu mugano, ahantu hateye ubwoba cyane. Ubu ngubu urifuza ko bizagenda bite? Abantu wenda bakurikiye Target TV, ni iki wabasaba? Nsaba ko banjyana mu ishuri nkava mu muhanda. Ese nta tundi tugeso tubi ujya uhuriramo mu muhanda wenda? Abantu benshi baba mu muhanda, abantu baba bazi ko banywa ibintu by'ibitabi, ari nabyo nyine bituma baba bameze nk'abantu b'ibyihebe. We ntabwo ntawe uragushuka ngo unyweho? Oya, bajya babimpa ngo nyweho, nkanga bakankubita, nkahita nigendera. Ukajya gushaka ahandi urara? Njya guhiga kwa Mutangana. Ubu ni ukuvuga ngo kuva wagera hano nta kintu kirahinduka ku buzima bwawe muri ibyo gihe cyose gishize? Oya. Sawa, urakoze cyane. Kereka niba hari ikindi ushaka kubwira abantu. Nyine muzanshyire mu ishuri. Wifuza kwiga hehe? Ikigo cyose mwanshakira najyayo. Wumva ukunze kwiga cyane? Wajyaga uba kangahe ukiri mu ishuri? Uwa kane cyangwa uwa gatatu. Ubu bimwe mu bintu mwigaga urabyibuka cyane? Harimo ibyo nibuka, harimo n'ibyo natibuka. N'ibyo wibuka ni ibihe? Uko twashushanyaga umutima, ibigize umubiri. Byose urabyibuka? Urakoze cyane. Nawe. Yes, ngayo nguko rero, wabyumvise ko Esperance nyine yatubwiye ubuzima bubi yanyuzemo, uburyo mama wabo nyine cyangwa se nyina umubyara yamwirukanye we na musaza we, bakaba baraje kuba i Kigali, ntago bafite iyo baba. Esperance uyu nguyu twaganiraga, aba mu mugano n'abandi bakobwa birirwa basyaga ngo bashakisha ibyuma bakajya kubigurisha, aho mu mugano niho barara, baryayo y'Imana yabibutse niko navuga. Ariko ikintu Esperance yumva ashaka ni ukuba yasubira mu ishuri. Yatubwiye ko kubera ko nyina yamubabaje cyane bigoye ko yamuhamagara ngo asubire iwabo ngo ajyeyo, yatubwiye ko bidashoboka cyane. Ubwo akaba yifuza umugiraneza wamufasha akabasha kuba yasubira mu ishuri. Ngayo nguko rero ni Target TV, mukomeze kugenda mukora subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bigamije guhindurira ubuzima abantu mujye mubikurikirana umunsi ku wundi.